know iyo irushanwa rya Miss Rwanda riri kuba usanga hafi ya buri mukobwa wese uri muri irushanwa azwi cyangwa se yitayeho bitewe no kuba babagarukaho cyane mu bitangazamakuru biba bigaruka ku kandi kandi uko irushanwa riri kugenda nubwo rero koko abakobwa bahanzwe amaso na buri wese by'umwihariko none bikabagarusha kuwegukanya ikamba usigara mu mitwe ya benshi ku rundi ruhande siko buri mukobwa wese watwaye ikamba rya Miss Rwanda asigara mu mitwe y'abantu cyangwa se ngo yishimirwe se akundwe na bose nubwo bitanakunda ibintu bizanatuma bamwe muri bo harababibagirwa abandi ugasanga nubwo bahari abandi bakobwa bari bahatanye baragafashe kubarenza ku buryo nawe rimwe na rimwe ushobora kuvuga utundi kuki mukobwa atari watwaye ikamba ntwaye ikaze kwica na 250 aho uyu munsi cyo kugaruka ku mukobwa cyangwa se abagore batanu bakunzwe cyane bagafashe se cyangwa se nyine banagumye kuri spotlight nyuma yo kuva muri Miss Rwanda kurusha bagenzi babo bari bahatanye bakanatwara ikamba njye nitwa Anik Uwingabiye nibagirwa gukora subscribe niba utarabikora no kuri channel 250 kugira ngo ugibone byinshi bitandukanye ku myidagaduro gusa Kumwanya wa gatanu w'abakobwa cyangwa se abagore baciye muri Miss Rwanda bagakundwa cyane cyangwa se nyine bakagafata ugereranyije n'abegukanye iri kamba bari bahatanye turasanga umukobwa w'amamaye nka ikinyafu witwa Kayirebwa Paul ni umukobwa wataniye iri rushanwa mu mwaka 2021 icyo gihe iri rushanwa rikaba ryaratwaye na Miss Ingabire Grace and by the way iri rushanwa rya Miss Rwanda 2021 ni irushanwa abantu benshi rimwe na rimwe bajya banibagirwa kubera ko niba ruko ryabaye ariryo rya mbere mu bihe bya COVID-19 niba ruko nabuko ryo burenze cyane bwabaye musinzi gusa ni rimwe mu rushanwa bamwe mu bantu bibagirwa ko ryabaye ahandi ugasanga mu bitangazamakuru bimwe bimwe ariko bitari byo mu Rwanda bikivuga yuko Miss Rwanda cyitwa Nishimwe Naomi harano nayo bonye that was like boy Miss Rwanda bimwe no kugenda rimwe yarabaye ndetse anatwaye na Miss Ingabire Grace umukobwa mwiza cyane w'umuhanga ariko ibi ntabwo byabujije yuko Kayirebwa ari umenywa n'abantu benshi ndetse kuri ubu ngubu akomeje kugira amukurikira batari bakeya nubwo rero koko uyu mukobwa unazwi ku izina Kakesha hari umubare wari umuzi bitewe nuko mbere yuko agaragara muri irushanwa rya Miss Rwanda yari yarabanje kugaragara mu mashusho amwe n'amwe y'abahanzi ku rundi ruhande hari n'undi mubare wamumenye cyane ubwo yari ari muri irushanwa dore ko n'ababandi badakunda umuziki ariko bakurikirana Miss Rwanda baje kumumenya sibyo gusa kandi kuko na nyuma yo kujya no kuva muri Miss Rwanda uyu mukobwa imbwa nkoranyambaga zizakomeje gutumbagira ari nako atangira kubenguka n'ibigo bikomeye abyamamariza uretse n'ibyo kandi dusubiye inyuma gatoya uyu mukobwa byanarangiye ari nawe wegukanye ikamba rya Miss Popularity cyangwa se nyine Miss wakunzwe n'abantu benshi ibi ngibi nagenda ariko na Miss Wamamaye by the way ubundi rero Kayirebwa uzwi cyane ku kazina Kakesha ni umunyarwandakazi w'imyaka hafi 25 umukobwa kandi usobanura ubuzima bwe nk'umwe mu batarigeze boroherwa nabwo dore ko yabuze ababyeyi be akiri muto ndetse ubuzima buza kumukomera we n'abavandimwe be ariko ababyeyi bamaze kwitaba Imana Kayirebwa avuga ko yafashijwe n'abo muryango we kugira ngo abe yakomeza amashuri ye nubwo avuga ko bitari byoroshye nako mwanya wakene abakobwa cyangwa se abagore baciye muri Miss Rwanda bakagafata ugereranyije n'abegukanye iri kamba bari bahatanye turasanga Miss Keza Joanna wari mu bahatanye ikamba rya Miss Rwanda 2015 ni ikamba ryegukanywe na Miss Kundwa Doriane umukobwa rwose benshi bashobora kuba baheruka nk'amakuru ye igihe yatwaraga ikamba gusa nubwo Keza atabashe kwegukana ikamba rya Miss Rwanda ariko akegukana ikamba rya Nyampinga w'umuco n'umurage cyangwa se Miss Heritage iri kamba ryaje kuba ikamba ryasigaye mu mitwe y'abantu benshi ku buryo utavuze izina gusa ukavuga ngo Miss Heritage ni nde wo mu Rwanda abantu benshi bashobora kwita kugura ko ari Keza Joanna nkaho nta wundi mu Miss Heritage waje kubaho nyuma ye ibi byose ariko bikaba byarabaye kubera yuko umukobwa nyuma yo kuva muri Miss Rwanda yakomeze gukundwa akomeza kugaragara abanyarwanda ku buryo atahise agenda ngo ubuzima bwe bugire private maze bamwe banamwibagirwe agatonga ariko bagwire uretse ikamba rya Miss Heritage yegukanye muri Miss Rwanda 2015 mu gushyingo uwo mwaka kandi nabwo Joanna yabaye igisonga cya kane cya Miss Heritage Global mu irushanwa ry'ubwiza ryabereye muri Afurika y'Epfo mu mujyi wa Johannesburg uretse n'ibyo kandi nyuma y'amarushanwa y'ubwiza yose Keza yitabiriye yaje gukomeza kugaragara mu bindi bikorwa by'imyidagaduro yamamaza se n'ibindi byinshi byatumye benshi bakomeza kumumenya cyangwa se nyine ngo nawe nabe yakwibagirana mu maso cyangwa se n'amatwi y'abanyarwanda by'umwihariko n'abamumenya muri Miss Rwanda 2015 ibintu bitandukanye kuri na Miss watwaye ikamba mu gihe cy'ikundwa
aho kuva muri Miss Rwanda ibintu by'uyu mukobwa byahise biba loki ubundi rero Miss bagwire keza Joanna numwe mu banyarwanda kazi bamaye cyane babikesha uburanga bwabo keza kandi akaba ari imfura mu bana babiri dore ko afite umusaza we muto cyangwa se nyine umukurikira and by the way Joanna aherutse kurushinga na Michelle aho ubukwe bwabo bwawe ku kimwe tariki ya karindwi gukingo 2021 n'ubukwe kandi bwitabiriwe namwe mu byamare mu Rwanda bari barimo abanyamakuru bakorana kuri Kiss FM gisonga cy'ambere cy'anyamiga w'u Rwanda 2015 Miss Uwase Vanessa Miss Umutoni Keti Bashabe n'abandi benshi cyane ndetse kandi na Intore Masamba akaba ine waririmbye indirimbo isohora umugeni Nao kumwanya wa gatatu abakobwa cyangwa se abagore bacu muri Miss Rwanda bakagafata cyangwa se bakanakundwa cyane ugeranyije n'abegukanye iri kamba bari bahatanye turasanga Miss Hirwa umukobwa wamamaye ku izina rya Miss Gisabo Hirwa akaba arimo Miss Elsa Iradukunda yatwaye ikamba rya Miss Rwanda 2017 Nibyo koko Miss Elsa nawe arakora yewe na nyuma yo gutwara iri kamba nubwo atagengwa herengwa bure yakomeje kugaragara mu maso y'abanyarwanda nibikora ko abantu benshi bizeye kandi bakanakunda cyane Yewe bakanafana Miss Igisabo uyu ngubu byarangiye ariko yukanye n'ubundi ikamba rya Miss Popularity ikamba ryamufashije kuba popular kurusha Dore ko na nyuma yo kuva muri Miss Rwanda Igisabo nawe yakunze kugaragara mu bikorwa by'imyidagaduro ndetse nawe atangira kwamamariza ibigo bitandukanye ibintu byakomeje gutuma uyu mukobwa atava kuri spotlight kandi nakakomeza kwigiza abakunzi benshi cyane nko kuri Instagram ye gusa Miss Hirwa akurikirwa n'abarenga 1,247 ni mu gihe Elsa we akurikirwa ni 1,075 gusa Nao kumwanya wa kabiri w'abakobwa cyangwa se abagore bacu muri Miss Rwanda bakagafata ugeranyije n'abegukanye iri kamba bari bahatanye turasanga Miss Vanessa Uwase umukobwa wamamaye nka Her Majesty uyu mukobwa akaba yari ari muri Miss Rwanda agaragayemo abari barimo keza twabonye haruguru iyi ngiye 2015 yegukanywe na Miss Kundwa Turetse ibyo gukundwa cyane kuri Miss Vanessa Wengo iyi ngiye niyo mpamvu atekereza ko yatumye guma kuri spotlight cyangwa se nyine agakomeza kuvugwa cyane nyuma yo kwitabira irushanwa rya Miss Rwanda umenya ari nge na bitekereza sinzi niba ari byo ariko ntekereza ko ari ukuntu wenda ndeye ari ukuntu abantu iyo bari kuri spotlight cyane cyane iyo bari ahantu hagaragara bazwi basa cyane cyane yari umukobwa en plus yaragiye mu biro bya Nyampinga asa nk'uwifunze akajya yihisha akirinda gushyira ubuzima bwe bwo hanze atinya itangazamakuru cyangwa se atinya ngo abantu ngo baramuvuga ibi n'ibi njye ntabwo ibyo bintu nigeze mbigira ntabwo nawe warabibonye ibintu byanjye byose nabishyiraga hanze nabisangizaga abantu ubundi rero Her Majesty Vanessa ni umunyarwandakazi wavutse mu gihumbi 1992 avukira mu mujyi wa Kigali ndetse 2015 nibwo abanyarwanda benshi bamumenye ubwo yagaragaye mu irushanwa rya Miss Rwanda iyo rushanwa byarangiye abaye igisonga cya mbere ariko bitavuzwe rumwe dore ko benshi bavugaga yuko ngo uyu mukobwa bamutwaye ikamba ariwe wagombaga kuba Miss ubwo bikaza kuzamo utubazo n'utundi bitewe n'uko yari amaze kwirukanwa muri Rwanda yakoragamo icyakora cyo nyuma ubwo yaganiraga na Sabe ejo bundi aga Her Majesty yavuze yuko atwaye ikamba yari arikwiye ndetse ngo nta naho bihuriye ikosa riza kuba rihari rigaragara hari na proof ibaza na Miss Rwanda ngo sinari no kumugeramo gusa muri Miss Rwanda rwose ngiye uko nabibonaga nabonaga biri fair kuba bikoze uwansinze ngiye kuri njye nabonaga abimereka abihane nabonaga abimereka Mayo kuva muri Miss Rwanda kandi Miss Her Majesty yakunze kugaragara mu bucuruzi butandukanye aho yabanje gufungura kabari gacuruza inzoga na restaurant yakoze ibiganiro bitandukanye bijyanye no guteka ku mbuga nkoranyambaga harimo nka YouTube ndetse kandi aza no gutangira itangazamakuru y'amazima amezi atatu gusa akahita arivamo aho kurungu wasigaye yarinjiye mu gucuruza ama makeup n'ibindi bikoresho bigendanye n'ubwiza harimo nk'amaherena udushinete amasaha impeta n'ibindi byose ariko by'umwihariko by'igitsina gore Nao kumwanya wa mbere w'abakobwa cyangwa se abagore bacu muri Miss Rwanda bagakundwa cyane ugeranyije n'abo yegukanye iri kamba mu gihe cyabo turasanga Miss Muyango atwaye ikamba rya Miss Photogenic cyangwa se Nyamiga uryoshye amafoto uyu mubyeyi akaba yaritabiye Miss Rwanda 2019 icyo gihe irushanwa rikaba ryaregukanywe na Miss Nimwiza Megan Nibyo koko Miss Megan abanyarwanda bakomeje kumubona cyane ko nyine ari nawe muvugizi w'irushanwa rya Miss Rwanda ibintu bizatuma buri mwaka nyine mu gihe irushanwa ryabaye akiri kuri uno mwanya uzakomeza kumwumva ariko none ku rundi ruhande ntabwo ibi ngibi bikora ko abantu benshi bamenye cyane Miss Muyango aho nk'urugero rwa fi gusa Instagram account ya Muyango
ikurikirwa n'abantu bagira mu 300,000 ni mu gihe Muyango akugishije shanu zose Miss Megan ukurikirwa n'abagira mu 50,000. Nyuma yo kuva muri Miss Rwanda bitandukanye n'amwe mu bakobwa baca muri irushanwa bagahita baceceka, Miss Muyango yakomeje gukora cyane by'umwihariko akoresha imbuga nkoranyambaga ze, sibyo gusa kandi kuko urukundo rwe na Kimenye Eve narwo ruri mu byatumye abantu benshi bamumenya banamukunda kurushaho cyane, ko nyine couple iri muzikunzwe cyane z'abasarano mu Rwanda, ndetse kandi n'ibigo bitandukanye byakomeje kuba bayunguka baba ari couple yawe rumwe ku giti cye maze batangira kubifashisha babamamariza. Njye nitwa Anike Uwingabiye, iyi ni Channel 250, ntibagiye kuduha igitekerezo cyawe, inyunganizi se, ndetse no guha inshuti yawe link ya Channel 250 maze nabo bayimenye, sibyo rata.